Umuhanzi w'icyamamare muri Afurika y'Iburasirazuba ukomoka mu gihugu cy'Ubugande, Jose Chameleone yageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali mu gitondo cyo kuwa kane, aho uyu munsi ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2025 ari buze guserukira Kigali muri Kigali Universe. Mu kwezi kwa mbere k'umwaka wa 2025 nibwo Jose Chameleone yari butaramira Kigali mu Rwanda, gusa birangira igitaramo gisubitswe kubw'impamvu z'uburwayi yari afite. Nyuma yaho abinyujije ku mbuga nkoranyambaga zakoresha, Jose Chameleone yatangaje ko igitaramo kimuriwe ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2025 ari nayo tariki turi uyu munsi. Iki ni igitaramo kidasanzwe Jose Chameleone agiye gukora kuva yava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari yagiye kwivuriza indwara yitwa pancreatitis, dore ko byanabaye ngombwa ko abagwa. Uyu muhanzi umenyerewe cyane mu njyana ya Afrobeat ntabwo ari ubwa mbere agiye gutaramira Kigali, kubera ko mu mwaka wa 2018 yahataramiye. Iki ni kimwe mu kimenyetso kigaragaza urukundo Jose Chameleone akunda igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Uretse gukorera ibitaramo hano mu Rwanda, yanakoranye indirimbo na bamwe mu bahanzi b'abanyarwanda harimo DJ Pius, bakoranye indirimbo yitwa Gataku yakunzwe mu gihugu cy'u Rwanda n'icy'Ubugande. Urugendo rwo mu muziki ni imwe mu nkuru ziganjemo kutava ku izima no gukorana umurava. Ntabwo ushobora kwiyumvisha ko umuhanzi wakoreye indirimbo ye ya mbere mu cyumba cy'inshuti ye kubera kubura amafaranga yo kwishyura aba producer, uyu munsi afite studio ye irimo aba producer ahemba buri kwezi. Muri iki kiganiro cya none tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu 15 benshi tutari tuzi kuri Jose Chameleone. Iki kiganiro kiri ku isoko y'ubuvumbuzi, njyewe ukibagezaho nitwa Nsengiyumva Olivier. Mbahaye ikaze. Ikintu cya mbere, amazina ye y'ukuri ni Joseph Mayanja. Tugenekereje twasanga Jose rituruka kuri Joseph biturutse ku mpine, naho Chameleone ni izina ry'ubuhanzi yahisemo kubera ubuhanga bwe bwo guhinduranya injyana uko abishatse, nk'uko ikinyarufu kihinduranya amabara y'uruhu rwacyo. Ikintu cya kabiri, yatangiye nk'umutekinisiye w'amajwi. Mbere yo gutangira kuririmba yakoraga nk'umutekinisiye wa studio muri Kenya, aho yigiye byinshi ku bijyanye n'umuziki. Mu mwaka w'1996 nibwo Jose Chameleone yatangiye kariyeri y'umuziki, aho yabanje kuba DJ muri Missouri Night Club iherereye i Kampala muri Uganda. Ikintu cya gatatu, indirimbo ye ya mbere yayikoreye mu cyumba cy'inshuti ye. Indirimbo Bageya yayikoze nta studio y'umwuga afite, akoresheje ibikoresho byoroheje afatanyije na Radzan wo muri Kenya. Iyi ndirimbo yise Bageya yacuranzwe bwa mbere kuri radio yitwa Metro FM. Nyuma yo kubona ko benshi mu baproducer yiyambaje banze kumukora mastering, yarabyikoreye kandi iyi ndirimbo irakundwa. Ikintu cya kane, yigeze kubaho mu bukene bukabije muri Nairobi. Yagiye muri Kenya ashaka amahirwe, amara igihe kinini asinzira ku gisenge cy'inzu no mu nzu z'inshuti atagira amafaranga. Ikintu cya gatanu, yanditse indirimbo zirenga 300. Mu myaka irenga 20 amaze mu muziki, yakoze indirimbo nyinshi cyane, harimo nyinshi atarasohora. Ikintu cya gatandatu, avuga indimi zirenga 5. Jose Chameleone avuga neza Icyongereza, Ikigande, Igiswahili n'izindi ndimi zirimo n'Ikinyarwanda cy'ibanze. Ikintu cya karindwi, yigeze gufungwa inshuro nyinshi. Amaze gufunga inshuro zirenga 3 muri Uganda no hanze yaho, ahanini azira imyitwarire itunguranye cyangwa se ibibazo bibera mu bitaramo. Ikintu cya munani, impanuka yo mu mwaka wa 2008 muri Arusha, Tanzania yagaragaje ubushobozi bwo kurokoka k'uyu muhanzi. Chameleone yagize impanuka ikomeye ubwo yagwaga ku igorofa rya 3 rya hoteli yari arimo, bikamuviramo kuvunika amaguru no kumara igihe kinini mu bitaro. Yavuze ko atazi neza uko byagenze, ariko yahakanye ibihuha byavugaga ko yaba arasinziriye agasohoka mu idirishya, ibyo bita sleepwalking, kurota ugenda.
Ikintu cya 9, afite studio ye bwite yitwa Leon Island, aho niho yagiye atunganyiriza indirimbo z'abahanzi benshi zirimo indirimbo za Radio, Weasel, Pallaso ari umuvandimwe we n'abandi. Ikintu cya 10, ni umuvandimwe wa Pallaso na Weasel. Bose bakomoka mu muryango umwe kandi bose ni abahanzi b'ibyamamare muri Uganda. Ikintu cya 11, yigeze guhabwa ibihembo byo mu Burayi no muri Afurika. Yahawe ibihembo nka Peer of Africa Music Awards, Channel O Awards na Tanzania Music Awards. Ikintu cya 12, yigeze kugwa ku rubyiniro. Mu gihe kimwe cy'igitaramo, Jose Chameleone yagerageje gukora stunt cyangwa se siporo, ajya ku nyubako iri hafi y'ibyuma by'urubyiniro, ariko agaruka agerageza gusimbuka ku cyuma cy'urubyiniro agwa hasi. Amahirwe nuko amaguru ye yageze hasi imbere bikamurinda gukomereka bikabije. Ikintu cya 13, akunda gusoma ibitabo by'amateka. Jose Chameleone yamenyekanye nk'umwe mu bahanzi bakunze kugaragara cyane mu bikorwa bya politike, dore yuko yigeze no kwiyamamariza kuba meya muri Uganda. Akunda gusoma ibitabo by'amateka bikagaragaza ubushake bwe mu kugira uruhare muri politike. Akunda amateka y'abakuru b'ibihugu n'abahanzi mpuzamahanga nka Bob Marley, Tupac na Mandela. Kandi bose tumaze kubona bose bari bafite ahantu bahuriye na politike, duhereye kuri Bob Marley tukajya kuri Tupac na Nelson Mandela. Ikintu cya 14, yagaragaye muri filime yitwa Kiwani y'Abagande, aho yakinnye nk'umusore w'umutekamutwe kandi abikora neza. Ikintu cya 15, yigeze kwihindura umwemeramana, nawe yigeze gukizwa. Yagize igihe yigaruriye ukwemera, arabatizwa nk'umukristo wavutse bwa kabiri. Avuga ko yari akeneye impinduka mu buzima. Urugendo rwa Jose Chameleone mu muziki kuva mu gihugu cy'Ubugande kugeza ku kuba umuhanzi ukomeye muri Afurika y'Uburasirazuba ni inzira ndende yuzuyemo gukora cyane, kwihangana no kutava ku izima. Iyi ni inkuru y'ubutwari bwaranze Jose Chameleone wanyuze mu gicucu cy'urupfu inshuro zirenze imwe akarokoka, kandi uyu munsi akaba akomeje gukora ibitangaza yaba muri kariyeri y'umuziki no mu buryo abanye n'umuryango mugari muri sosiyete rusange. Ni munyemerere ikiganiro tugisoreza aha ngaha, tuzakomeza ubutaha. Niba wakunze iki kiganiro wikibagirwa gukanda like no gutera comment ndetse no gusangiza ikiganiro inshuti zawe. Nitwa Nsengiyumva Olivier, iyi ni Isoko y'Ubuvumbuzi, naho ubutaha.